Reka twongere tubaye ikaze nanone bakunzi ba buryo tubicano aho muherereye hirya no hino ku isi mukurikirana ibiganiro bica ku buryo TV. Kongera gushimira wowe wakoze subscribe ku buryo TV ndetse nawe uturakora subscribe turagusaba ko wakora subscribe ku buryo TV kugira ngo urusheho kudushyigikira ndetse n'ibiganiro byacu bijye bikugereraho ku gihe. Aho muri hose rero twongeye kubifuriza noheri nziza n'umwaka mushya muhire wa 2023. Uyu munsi tugarutse muri Bitcoin Satoshi cyangwa se Koa. Nkuko mubizi twari twiteze ko ku itariki 26 harabaho launchi ya airdrop za nyazo. Twari tumaze iminsi igera muri 6-7 turi muri test za airdrop muri Satoshi. None uyu munsi itangazo risohotse ni mu masaha 2 ashize. Ahangaha turi ni ku rukuta rwa Twitter rwa Koa cyangwa se rwa Satoshi. Aho bari kutubwira ko kubera ko ibiruhuko bya Noheri byabayeho byatumye ibi gahunda za airdrop zitarangira zongerewe. Airdrop turakomeje gukora test za airdrop kugera ku itariki ya mbere niho hazaronchingwa airdrop za nyazo. Bivuze ngo niba wari uri muri test za airdrop witeze ko uyu munsi 26 hari impinduka ushobora se gusanga ya mafaranga ya mining yariyeho, reka dutegereze ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2023 niho hazaba launch ya airdrop za nyazo. Ahangaha niryo tangazo batangaga bivuze ngo n'abakozi bayo abakozi bakora muri Koa mining nabo ni abantu bagomba kuba babonye iki kiruhuko cya Noheri. Iki kiruhuko ni ku muntu wese, umuntu wese agomba kubona ikiruhuko cya Noheri ku bantu bakunda Imana n'abantu muri rusange. Tugomba kwizihiza umunsi mukuru wa Noheri n'ivuka rya Yesu Kristo umwami wacu murabizi. Niyo mpamvu nabo babonye ikiruhuko bituma gahunda zabo zegezwe inyuma. Zegejwe inyuma ariko ntabwo ari iminsi myinshi, murumva ko dusigaje nanone iminsi mike ya kugira ngo tugere ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 2023 nibwo haza launchingwa airdrop za nyazo. Tureka tubashishikarize rero gukomeza gukora testnet za airdrop muri Satoshi nkuko bisanzwe. Dutegereze iyi minsi ntabwo ari myinshi ku buryo twarambirwa, igihe twamayininze nicyo kirekire. Reka dutegereze iminsi bongeho, burya nta batagira impamvu, aba nabo bagize impamvu bitumye begeza gahunda zabo inyuma. Ariko abari na byiza ko bahise batanga itangazo kugira ngo nawe ukora mining yabo cyangwa se uri mu mushinga wa Bitcoin Satoshi ubashe kugira amakuru. Nicyo rero batangaje ku rukuta rwabo rwa Twitter, ni nacyo kiri muri application tumayiningiraho. Reka twongere dusabe turakura subscribe kuyikora.